Hello, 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 bantu banje. Ndabizi neza kubushije. Ubwo twari turimo turareba muri video yatambutse, twarebye ukuntu web design course 1 twarebyemo amaterimu akunda gukoreshwa mu bijyanye na web design cyangwa kuri internet. Ndizera ko buri wese yabashije kuyasobanukirwa neza. Ubu ngubu yo ntabwo aribwo tugiye kureba. Ndizera ko twasoreje ku kintu bita website. Website rero niyo tugiye gukora. Buri muntu wese mu masomo yose azaca kuri ino channel azabasha kumenya ukuntu yakora website yiwe, akaba yakorera n'abandi website, akayikora akayubaka neza, yaba y'ubucuruzi, yaba umuntu ku giti kiwe, yaba y'ibigo by'amashuri. Yes, ko uko ikose kose agomba kuzabimenya akabasha kuyikora, akikora shopping yiwe, agacuruza ibintu online, abantu bakagura bakabishopinga, delivery bikamugeraho nta kibazo. Ugoro mu kubaka izo website rero hari ibyo bagenda bakoresha, ari ama CMS ngo WordPress, Joomla n'izindi. None hari no ukuntu bazikora, hari kuzikora online, hari no kuzikora offline. Urumva ko nyine biratandukanye. Iyo ukoreye online bigusaba kuba ufite internet urimo urakoresha, ukabasha gukora ugenda ukenera internet nyine browsing ngo kugenda ufungura ibintu. Ariko hari no kuyikora offline. Offline rero ni ukuyikorera muri mudasobwa yawe nta internet bigusabye, niyo bigusabye internet bigusaba ka internet gakeya, wazarangiza kuyikora ukayihostinga se cyangwa ukayishyira ahagaragara wamaze kuyikora. Kuko tuzi neza ko internet rero ibigoye kuyibona, twe tugiye guhera kubaka website ukoze offline, ukayikorera muri mudasobwa yawe, wamara kuyikora ukazayihostinga nyuma. Nukurikira irino somo rikuri tugiye kugeraho rya kabiri, uzabasha gusobanukirwa neza ukuntu wakora website. So ubwo rero icyo tugiye gukora, tugiye kubanza kwestaremo ibintu bitatu. So ni ibintu bibiri, WordPress kwestaremo n'icyo bita ZAMP. Iyo ZAMP niyo izadufasha kuba twabasha gukora iyo website yacu, tukabasha kuyikora ariyo dukoreramo ibyo bintu byose. Kuko iyo ZAMP niyo igomba kuzaduhostingira ibintu byacu neza cyane, tukabasha kubigeraho. So ubwo icyo dukora, turaza ku opening browser tuyifungure. Ama browser twarayize, Opera, Google Chrome, Firefox, izo sezo twarazize. Ubwo ahangaha tugiye kujya muri pratique. Ahangaha niho weho ugiye kureba tumenye koko se browser warazimenye. Ese ibyo twitaga ngo ama links ibiki byose byose urabizi, uzi ukuntu bikoreshwa? Ibyo byose nyine tuzagenda turushaho kugira gute kubireba. So ndabona inuza yanjye itari gufunguka, hari ibintu nafunguriyemo byinshi, ariko reka dutegereze. Firefox is ready running, close Firefox. Okay, ariko niyanga turaza gukoresha indi browser, ariko ndabona ifungutse. Okay, hano turaza kwandikamo icyo bita ZAMP muri search. ZAMP. Okay, ZAMP tube turayibonye ahangaha. Nitumara kuyibona turaza tuyidownloading. Start ZAMP Apache. Hanga urabona ko turaza turayi downloadinga, tuyestaremo nk'uko bisanzwe. So ubwo turakanda hano download, tuyestare. Nitumara kuyidownloadinga, njye nari narayidownloadinze kuko ntabwo nakongera kuyishyiramo bwa kabiri, ahubwo uraza kuza urebe ahantu iri muri document zawe. So uraza ureba ahantu ZAMP iri iherereye. Okay, tuze ubuzi ahantu wayisevinze, na downloadinze, ndaza ndayisevinga. So okay, tayari ngiye ZAMP, tukaba twamaze kuyidownloadinga. Igisigaye tugiye gukora iki? Tugiye kuyinstall. Nawe numara kuyidownloadinga iraza imeze uku nguku. Then tukande double click, tukande yes, twemeze yes. Niturangiza kwemeza
turategereza ubundi kugenda buhoro kwa bitewe na mashini yawe ukuntu igenda buhoro hari igihe ukora ikintu kigahita cyihuta gufunguka hari n'igihe ukora ikintu kigafunguka buhoro uba ugomba gutegereza nyine paka gifungutse ibi ntibizamo bivuza byihorera numara kubyihorera uze ukande next mura gukanda next ibingi nabyo byihora ukande next example tugiye kuyestarahe kuri windows select kuri windows ahantu hori kuri example nushaka yindi ushatse wakongera ugahitamo ushaka ariko yindi reka tuyirekire hano ko twamaze kubona ko iri kuri windows example vuge ko kuri windows yenda hano tuje kuri mudasobwa yacu twaza tukareba roko disk c turengi iri kuri roko disk c ubwo nibwo niho turaza kuyishakira dukande next ururimi rwo ni icyongereza nta rundi rurimi twahitamo kuko nta kinyarwanda kirimo ubwo turakomeza mu cyongereza none example kuba numara gushyiramo example urabo wemere kuba wakora website ni mu bwoko bwa Drupal Joomla na WordPress ubona ko zino zose ushaka kuba wazikorera muri example nta kibazo so reka twikomereze Rindi mu about bitam for example reka ibingi bitubyihorere twikorere next setup now is ready starting in the computer next aha nga tugeze rero urabona kuntu biba bimeze tugiye gutegereza example yacu ibashe kuba started rona zanuza WordPress na Joomla Drupal zino n'izindi zose ushaka kuzestaramo muri example yawe kabasha gukora website yo mwabura bwoko offline ariko twicyo tugiye gukoresha turakoresha WordPress yonyine izindi uzakenera yende ushaka kuzangira tukazivuga mu yandi masomo asaza ariko icyo tugiye kuzibandaho ni WordPress yonyine so mu rwego rwo kugira ngo tudatakaze umwanya wacu se cyangwa n'igihe cyacu tugiye kubanza kugira gute kwestara na WordPress sorry tugiye kubanza kwestara na WordPress nitumara kuyishyiramo nayo kugira ngo tuyidownloadinge nyine hakiri kare so nabwo uraza hano kuri browser yawe numara kuza kuri browser gukora na example hano kwari kwita tuyidownloadingira hano for Windows for Linux for iOS hano uhitamo icyo ushaka nyine bitewe nawe ushaka kuyidownloadinga na kuri Windows irahari nayo ngiyi zampu wakwiye gutishyiramo byoroshye reka tubyihorere hano tuze nahangaho ubwo uraza kuza hano wandikemo WordPress sorry ukande search ubonako naho WordPress barayituzaniye get WordPress download ibingi ubwo nabwo urakanda ahangaha nkuko twakoresheje kuri zampu mera gukanda ngaha nubwo nabwo uraza kuyidownloadinga vision igezweho muri iyi minsi dore ni iyi ngiyi ni 5.4.1 ikaba yarabaye published kuri 29 z'ukwa kane 2022 unako ushobora kwistaramo Joomla Linux Drupal zose ubona ko ushobora kuzistaramo hano muri ya zampu nyuno nako na WordPress birekana yuko nayo ishobora kuba yaba installed muri zampu so ubwo twisubire hano WordPress urayi downloadinga nayo nurangiza ubwo uraza kujya ahantu wayisize muri folder for example WordPress ngiyi hano dore ngiyi ahangaha namaze kuyamaze kuba downloaded iri mu bwoko bw'ibyo bita zip hari igihe wowe ushobora gusanga itari mu bwoko bwa zip yenda iri mu bwoko bumeze like this ahangaha imeze uko ngukura abanza ugakora icyo bita extract ukaza ahangaha ukaye extractinga paka ibaye itakiri mwabura bwoko bwa ikabanza kuba extracted so ubwo nayo ngiyi turaza kugira gute kuyestara urabona ko irimo wap admin hamwe ushobora gukora rukora login content wap crud ni n'ututuntu twose tuzatwiga ubwo ndiza ko twize ibintu bijyanye na HTML ni uburyo bw'amakode nda for example ni mfungura nk'ino document
Ok, nk'uko mubibona nyine iracyaba installed, turacyarimo tayari rero ngira ngo murabibona yuko iri hafi kurangira. So iri hafi kurangira. Ndagushishikariza gukanda subscribe. Rwose ukande no kukazogera kugira ngo video nizajya igeraho. Ujye ubibona bwa mbere kuko ndabizi neza ko ino ni free. Hano ni amahirwe se cyangwa ububonye yo kugira ngo nawe umenye kuba wakora website. Ushobora kuyikora ku giti cyawe ukazajya uyamamaza ibikorwa byawe. Ushobora gukorera kampani runaka ukayikorera website ugahera ku mafaranga makeya ukora ukazagera aho ukamenyekana ukajya gukorera amafaranga menshi. Impamvu rero aya masomo nawe ugomba kuyamenya. Regabura nta muntu ubuze umwuga umwe gusa. Ugomba kugira ikintu cyose ukabuze honosiyo, ukabuze akantu, ukabuze kugikora na ubwawe. Ukaba rwose wakiyamini. Rero ano mahugurwa arimo araca kuri no cano yanjye. Ndizera yuko azarushaho kugenda bafasha cyane uko muzagenda muyakurikirana neza cyane. Ok, creating star kabirarangiye. Ikaba example yacu irarangiye. Bikira bagisigaye ni ukuyifungura. Tukayifungura tukayikoresha. Mwihangane, recording device zanjye zimaze iminsi zarapfuye. Ariko turagerageza kugenda tureba n'amashusho neza tugenda tubibona byose. Ok, gutinda biba biterwa n'ukuntu mudasobwa yawe iri processed cyangwa igenda yihuta. Mu minsi mike nzabere ku tu video kuko wakora maintenance ya mudasobwa nubwo kubera ukuntu umuntu aba yikoresha cyane yongera ikaremererwa. Ariko nyine bibaho kuyikoresha ikongera ikaremererwa, kuyikoresha ikongera ikaremererwa, ariko nyirugerageza kujya wongera ukayi maintaining. So irarangiye. Hano barambwiye ngo do you want to start control panel now? Yes, no problem. Ishobora gustartinga nta kibazo kuko urabona iyi startinze ni uku nguko ibimeze. Iyi akangaka akangaka kubona niko kaguha internet. Aka niko kaguha ya internet uba uri gukoresha kuri computer yawe. Kuko iyo dufunguye hano start tukongera tugafungura ahangaha urabona hano ibiduhaye ibashije kuduha interineti ho hano rwose. Iyi mudasobwa yacu ibifite interineti yihariye y'ibijyanye n'ibyo tugiye gukora hano muri ZAMP yihariye. So noneho ZAMP ikimaze kugeramo tugomba kuza tukajya kureba kuri folder twayishyizemo. Twabonye ko yagiye kuri local disk C. Dore ngiye hano urayibona ukayifungura. Dore nguyu, iyi ngiyi niko imeze. Noneho kurikira akantu tugiye kujyaho kuko ni ingenzi. Uragaruka hano uze hamwe hari WordPress yawe. Numara kuhagera uze uyifungure. Numara kuyifungura uze ufate ano madokima yose uya select. Numara kuya selecta uya copie left click ukore copy. Nurangiza uze hano muri ya ZAMP yawe ino ZAMP uyifungure uze hano hantu handi akadokima bita hdocs. Kano ka hdocs ugafungure. Nurangiza kugafungura uze uhite ukora paste yawe ya manuze. Sorry. Okay, urabona wageze hano kuri kano ka bor ka hdocs. Nurangiza uze ukore paste upastingemo ya manuze yawe uvanye kuri WordPress. Sorry gato, sorry. Ahangaha
ahangaha narimbashutseho gatoya hano hdocs turaza dusibe ano manuza yo kuri wordpress sorry na hano narimbashutseho gatoya nanjye nari aringiyeho gato delete ahubwo hano icyo weho uraza gukora hano uraza ucreatingemo folder sorry creatingemo new folder nindangize ndanyite website aya so reka nyite neizo okay ona ko nyise neizo ino folder nise neizo ho hano ndayifungura mbari yo pastingamo ara mantuza ya wordpress ntanye muri wordpress ndaya pastingamo hari ya muri neizo sorry hari habayeho akantu kagakosa ho gato ariko ni kuriya turaza kuba dufashe wordpress tukayestara muri zamp ntago turayestara ahubwo nuko dufashe ama document yose cyangwa ibintu byawe biri muri wordpress tukabyimura tukabijyana muri zamp ahubwo ntibimara kugeramo turahita tufata wordpress tuyestare ku bigo dukora login kuri internet tukajyana no kuri dashboard yayo bimwe byihuse cyane Leo ndagushishikariza gukomeza kuba tayari ukaba tayari kuko ndabizi neza ko aya mahugurwa araza kugufasha cyane araza kugufasha kuba kumenya ikintu uzajya wubaka website wibuke ko turi offline kandi ukora subscribe nyine kuri channel ukayisharinga n'abandi bantu n'abacuti bawushaka ko bamenya bino bintu Yes, ndabizi ko hano uzakura ubumenyi bwinshi cyane. YouTube ibereho kugira ngo dusangire ubumenyi nimbo ubona ubumenyi ubuziho ubusangize n'undi muntu kuko hari n'abandi bantu baba babukeneye. So ino channel uzakomeza kugenda wigira utuntu twinshi cyane. Tugiye kukwereka ukuntu wakora website nziza imeze neza kandi ku mu gihe gito cyane. Bitagusabye n'ibishoro byinshi. Ya bitagusabye ibishoro byinshi cyane. Okay. Dutegereze ibanze igereho neza cyane. Ibanze igereho nta kibazo. Kumeze gukora Okay tayari bikaba bibaye complete D bikaba bigeze nkuko ubona ahantu twabishyizeho na twajana kuri zamp tugera muri htdocs dukiretingamo agafoda kane izo twariho dushyiramo za creditation za wordpress ubwo zose ziriho hano gusa sorry ibintu uzabisibe uzabyihoreremo ahangaha kuko nta kintu bitwaye kuko ni irani ya wordpress ushobora no kuyohereza undi muntu akayimuha kuri nka disk akaba yayikoresha so turagaruka kuri ya control panel yacu ya za tumara kuyigeraho turaza dukandi hano handitse admin stop admin no yo hasi ya kabiri tuyikandeho tumara kuyikandaho iraza guhita tujyana kuri browser nayo browser runaka localhost php my admin usibye kushobora no kuza ugafungura ya folder yawe localhost php my admin Okay hano turafungura new folder
tumara gufungura new folder turaza tuyite amazina na tuyite nizo db database none nizo db duhite dukanda hano create create database exist so barambwiye ngo no database iri exist reka du creating indi another database kuko hari muri htdocs nanditsemo nizo bura no mpamvu yase bagaragaza uko nguko so reka nandikemo nizo pro db database nizo pro database kandi hanga bitanga ngo database by created urabona ko hano barabinyeretse so nimba database by created nizo pro db ndazanye kandiho nimara kwikanda baranyeka ngo notable found in this database urabona ko no database yanjye iracyari empty icyo nkora ndaza hano hantu handitse ngo privileges ahanga nimara kugera hano handitse ngo privilege ndaza kubona ahanga username ni root niyo username ahanga nkaza host name urabona kuntu ziba zimeshatse nakoresha cyangwa nkoresha 0. cyangwa nkoresha local host izi credentials zirimo hano ni ngombwa ngo zigombe kugera muri hano muri ntuzi muri ya example yacu ya example hano iri kuri local disk kaza hano muri example amara kujya hano muri example kaza hano muri htdocs warangiza ukaza hano muri nizo izigomba kuza hano mu cyo bita wap config config sample ariko ino urabanza yeditinge uze hano rename nurangiza uze kano ka sample ugasibeho uandike config php only turangiza tuyopening hano open with notepad ni tuyopening urana kwa ngo database name hano tugomba kuzuzamo database name hano dushyiremo username tuyishyiremo hano hano dushyiremo password tuyishyiremo hano password iho ni empty nta kintu kirwa dushyiremo roko host name yo ni roko host urabona ko ni ibintu byoroshye cyane biri aho ngaho ni ngombwa kugira ngo tuze kugira gute tuze tubikore neza cyane so urabona ko tugomba gukora kuriya nyine tuka ibintu bigahita birangira so noneho aha ngaha nshobora kuza nkagira gute nkaza nkandika localhost copy nkaza aha ngaha paste request akarongo ukabonye ko muri htdocs harimo nizo then nkahita nkora search kuko muri ya folder yacu muri ya htdocs twashyizemo nizo niyo mpamvu nanga tuba tugomba kugira local host tugashyiraho nizo ana hano sorry configure samples known as upload your file WordPress installation ana kwa no WordPress ntago iragira gute iraba installation cyo tubigenza ni iki elone izo wap admin setup configure php not inuze okay turabigenza gute hano twa tugiye kugira ku install cyo bita WordPress turagarukamo aha ngaha hano tuze ngo username sorry database name here turaza hano twandike database name sorry twandikemo nizo pro db hano tuze hano username twabonye ko ari iki ari root password kwabonye ko password nta password iriho ni empty
aho ni local host niturangiza dukore save niturangiza dukore save dushati twaba tunayi tunayikuyeho okay kwa tunayikuyeho tukaza tukagaruka ahangaha muri browser yacu reka twongere dukore reload turebe reloading browser yacu turebe uko batubwira so baracyatubwira ngo ni error sorry wordpress okay nizowap.admin request nizowap.admin setup configure izingizi okay reka tugaruke hano garuka hano sorry nizo prodb roots cost is ingizi noneho tukaza mano muri hd dogs wap config config nizo pro database username root password empty anga toga saving ibyo nibyo biri saved none nimba biri saved hano turaza ngo localhost nizo wap/admin sorry I need the wap configuration php file workflow please load this file to your WordPress installation why didn't it be installed so let us use this localhost karongo nizo swap admin kwamaze kuza hano hantu hari php config sample kasambo tugasibaho turana editinga dukoresheje ino notepad hano dushyiramo nizo pro database hano username dushyiramo root password zitwa zigize empty nkuko ahangaha ubibona muri no ntuza yacu urabona username ni root password zo nta password yandikigeze dushyiramo kuriyo ntuza yo ni local host nkuko bisanzwe niyo mpamvu ni bira twasimbuje ma cyo dukora ni turangiza turasavinga document yacu tuyisavinge then tuyikastaringe bisanzwe cyo tugiye gukora tugiye ku install WordPress turaza hano ni new folder tumara copyinga sorry hano ntaga ari new folder nani nibeke ni local host bisanzwe bari gihe umuntu abayihuta cyane akibeshye sorry local host /nizo impamvu dushyizeho nizo urabizi impamvu dushyizeho nizo wibuke ko nizo ari agafoda twa creatinze muri ht dogs hano muri ht dogs yo muri example let's back again ubona ino ni example ino ni ht dogs noneho nizo aka kanizo niko karimo kagomba kujyamo wordpress nkuko bizi kariko twakizemo wordpress no mpamvu rero hano turi bwase tukandika localhost then tukandika nizo twarangiza tukakora enter cyangwa se search hari igiye kuzamura bya bintu bya WordPress byose tuba twageze gute twa pastinze sorry localhost/nizo reka nze mbikore neza hari igihe mba nabyandukuye nabi uzajya ukora copy ubyandukure neza paste localhost/nizo nkuko nguko
urabona ko tayari harafungutse. So nkuko ubibona rana welcome ibice byose nkuko ubibona nyine. So tugiye gufata ntuza yacu tuyita izina cyangwa website yacu tuyita izina, tugiye kuyita kwiga gukora website, kwiga gukora website. Username turakoresha iyereka dukoreshe na izo n'ubundi. Password ahano harimo password, ariko weho ugomba kwihitiramo password zawe zinde nyine ziri strong. Reka nze dukore hide tushyiremo izindi password. Tushyiremo izindi password. So izino password ziri weak. Confirm, si confirming as the weak. Nimba ukoresheje password ziri weak zikore confirm yuko ukoresheje password ziri weak. Kuko nimba utazi confirminze ntabwo bari bwazemere. So dushyiremo email. Ino email ushyiramo hano ni ya email ya admin runaka azajya yakira messages zivuye kuri website runaka. Wenda waharaje kwabonye ko email yanjye hariya neizopro@gmail.com. Turabona ko neizopro@gmail.com discourage search engine from existing. Nimba ushaka ko website yawe izajya igaragara muri search engine, umuntu usacinze agahita yibona agiye muri kuko akandikamo, iyo ubishaka uravivura ahangaha, iyo utabishaka urahihorera. Reka twe tubyihorere, umuntu azajya yinjira ari uko agize. Ubongere usubire inyuma urebe ibyo nakoze nibyo, username n'izo byose uvuge ati nibyo. Then install WordPress. Don't save password. Nuka saving password muri browser igizigumana mu mutwe wawe, nuka kandi nguzi saving. Reka dutegereze ibashe kuba installed. Ibashe kuba installed. Ize kubasha kujyamo neza cyane, then hasigaye dutangire. Okay, WordPress has been installed. Thank you for enjoying. Nabone ko bambwiye ngo thank you for enjoying. Okay. Nako ubu ngubu ibintu byabaye iki, byabaye tayari. Ibintu byabaye tayari, tugiye gukora login. Then dutangire twubaka. Hanga urashyiramo iki, urashyiramo username yawe. Hano ushyiremo iki password. Ujye ukoresha password ugomba kwibuka neza cyane uzikoreshe. Don't save, nuga saving a password. Okay, tayari ubu ngubu twageze kuri dashboard. Twageze kuri nda for example ni opening ino website visit site. Kenda tumene nka visiting a site. Urabona ko yaje kwiga gukora website just another WordPress. Hello, welcome to WordPress. Ino ni ntuza yawe, website yawe nuko ngo kigaragara ku bantu bayisura. Nako ikisigaye tugiye kugira gute, tugiye kuyubaka. Hano hano turabona ho post, tuzamenya post ni iki, tuze ama pages ni iki, appearance, byose plugins, tuzamenya sama plugins ni amaki. Ibi ngibi byose tuzagenda tubyiga ku isomo rikurikira. Icyo twari tugamije muri iri somo ribanza ni ukwiga ukuntu wakestara WordPress yawe offline, then ugatangira kuba wakubaka urubuga rwawe. Ibitekerezo byawe birakenewe hano muri comment. Utibagirwa gukanda subscribe, tukomeze kubana nawe, dukomeze kugendana neza cyane. Nizo niwe mwari muri kumwe, turacyari kumwe. Tuzagenda paka twubatse website nzima igaragara neza cyane. Ibyo byose ni ibintu tuzagenda twiga, kuko iyi ni dashboard yawe ni uzajya ubasha kuba
kontoreramo website yawe neza neza cyane ukabasha kwizakwire nzabigisha kuno ushobora kumanaginga ama website mesh muri WordPress imwe. Yes, ibi ni ibintu byose bigenda bishoboka. Aho ngabo ushobora kuzajya ukora logout ukongera ugakora login, none none logout ukongera nubundi gashyiramo nuza yawe ugakora login. Don't save, noga saving my password. Ubona ko twinjiye muri dashboard rwose nta kibazo, ubitwatangira tugakora.